Bwana Biranga. Ndakumva. Amakuru y'iminsi, mwana wanjye? Ntakirimo. Uyazi? Byaranze. Waragiye se? Kumwe minsi kutari ukibona? Bikomeje kwanga. Waragiye? Dore ko akundi kwa gutya. Ni gutya gutya. Yego, ariko na n'ubu ibintu bikomeje kwanga. Cyo ndabona warananutse kabisa, wagira ngo ni inzoka irwaye mu nda. Nsigaye Ibaze inzoka irwaye inzoka. Ni ikibazo. Ibaze nyine nawe inzoka irwaye inzoka. Ni ikibazo, ni ikibazo kabisa. Uko rero niko umeze. Ko ngiye? Wagiye pe, kuko wagaragaraga nk'umuntu wariwe n'inzara, kuko ntabwo yansangamo. Ariko se nta kuntu waba warase muri ya ngeso yawe yo kugenda ushurashura? Wowe ntabwo ibintu ese ko wari umuhagwa. Eh, inzaratsi, nta kuntu waba utaragiye. Wowe ntabwo iwabo baroga, iwabo ntabwo barya, bo ni abarokore, ntabwo yabijyamo icyo ngicyo. Uri ukibungo, ni ukibungo. None? Ahubwo umutima mubi numvishe ngo na nyina buriya ngo se ngo ise urapfa wishwe n'ibikindi gahata, ise buriya ngo yaramukubise ngo umugongo uhita uheka, ngo n'ibintu byo mu buriri ntabwo yarakibikora. Nicyo nakubwiraga rero, aho rero yakuvugutiye neza neza, aragiye gushakira ikintu bita bundaha Nanjye narabundaraye, ni ukuvuga ngo ndamupfumbata nk'upfumbase ikigega. Warayiriye rero ukarya ukuntu. Ukanditse wowe, ubundi wowe nshuti ngo wa mugore gafite amabere manini, wagira ngo njye nzajya nk'amanjye. Icyo nakubwiraga cyo cyari kimwe, nabera ko ari umwana ugize gute? Ufite igikuriro. Eh, ufite Gusa njyewe igikuriro. ncuruza inyama. Mbikubwira do nabibona ko ari umwana ugize gutya. Eh, afite mwena. Afite igikuriro. Eh, icyo. Igikuriro se kimfashe iki? Njya kubizi ncuruza inyama, noneho ukambwira ngo nubwo afite n'ibibere binini, genda kamase kugira ngo ujye kumbwira ibyo ngibyo. Uza ahangeze. Kuriya ngana. Ushyize ku munzani kirimo. Eh, nicyo nahoze nkubwira, ushyize ku munzani cya cyana kirimo, urakibyimba ukacyumva. Naho ibintu byo kugira ngo Wakoze. Icyo nakubwiraga rero, tuza bari nkubwira. Ubundi kujya kumbwira ngo kirimo wishyize ku munzani, nta busheri ngira, icyo ni icya mbere. Ubundi wajya ujya ukingurira ariya mu rugo. Oya, umva, icyo nashaka kukubwira ni iki ngiki rero, sibyo? Niba kicyanze, urumva, gisubira inyuma. Nyina umurenge, amasezerano nasinye sinaye, tuzabana mu bibi no mu byiza, niyo yangana nka Nyarumbwe ugomba kumuba hafi. Icyo rero nenda kukubwira rero aricyo cy'icyo ngicyo, sibyo? Ugeze ngo ubundi yanisha. Mwese habura iki? Uhita ugira gutya ngo Oya, iyo aryamye hejuru. Umutwe mu maguru. Iyo aryamye hejuru mpita ngira ngo ni toni banteretseho. Rekana nawe rero. Ikibazo cya kuko se ubundi mwe mukoresha ibanga kugira ngo ukore ibyo bakora. Oya. We ntabwo yakwita buriya. Ubundi ugira iki? Bwa mbere mugishakana ugira uko fata umuco wo kudahana iyo umugore utamukubita. Ejo bundi yarandebye, arandeba. Eh, arambwira ngo niko mugabo wawe, arambwira ati yego di, gusa umaze kureba filime ya Jackie, ndavuga ati yego di, yakubise urushinga gutya. Aho yatse. Yarankuyemo umwuka ubu tuvugana. Ah, urimo kuganira nabi. Ndagusa nanjye urutoki ruravunitse. Eh, impore impore. Uri kuganira nabi. Ni emotion. Eh, ni emotion. Eh, ndumva hari ukuntu ujya unoshana ukanagira ukongera. Naho ubundi reka tuvugishe ukuri, sibyo? Uri umugabo w'imbwa pe, yagita imoka. Imbwa y'umutavu. Ubu ndi gubu. Umutavu. Ndi gubu. Imbwa y'umutavu. Yego. None se buriya nyine wowe ntabwo umugore yaragukubita? Umugore? Umuntu nawe ujya ukubita umugore? Uwanjye bifashe nk'umuco. Gukubitwa? Mu gitondo breakfast fata, mu saa sita fata, n'iki fata, nimugoroba agomba kuryama amaze kugira gute? Pa kugosora. Naho ubundi niyo umugore umurereze ahora n'ubundi kwa kundi ashaka imwe agutegeka impareza na kariya, mpereza na kariya, mpereza na kariya. Ibyo bintu rero, iyo umugore utamukosoye arakugira gute? Arakumenyera. Niyo mpamvu bisaba kugira ngo Urazi ngiye akajya ku murongo, ikintu bita Icyo ni cyo wandushije. Iyo wamenye ubwenge uragereza umugore w'imifupa ufite amagufa. Eh, ungana nanjye. Wowe mwana ntabwo mungana, urameze nk'urunyoni rwashonje. No. Kuko njyewe wanjye ameze nk'ikibindi. Nabonaga nta Anyirambikaho, ntabwo naba nkivuze umwuka uhita ubura. Nabonaga nta kintu cyagufasha. None se ubundi wowe watangiye kumukubita ryari? Umunsi wa mbere namurongoraga, so natangiye uko fata, urumva, urakubita. Nawe ubundi iyo None se witangiye umugore wawe ko numva yaje muri dojo? None. Wa mukobwa ko nawe ari guhamagara. Ako se ubundi birangara ubwo ngubwo? Ese ariko iki? Ako nkawe buriya nk'iyo ugiye ukicara mu bandi ukabishinga, uba webewe wawe ko bishya we hahiye, ntabwo urumanye. Niyo nkubwira ngo hahiye, wumve hahiye. Byagenze bite? Yo, byagenze bite iwanyu? Ngo byagenze bite? Niriwe numva do umugore wawe yitonganyije umudugudu wose, yawumaze amajerekani yatereye hejuru. Ikigaragara he. N'ubuto yaba ushyuhije. Uyu munsi ndataha he? Uyu munsi ndataha he? Banza uratera igage noneho nka ba Uyu bandi. munsi ndi butahe kwa Uraho ngo uri kwiyemera ubwo mu basore rwagiye uravuga ngo mu bandi bagabo ngo ngaho nanjye ndi umugabo. Oya se, kandi utamenya ibanga, ahubwo uyu munsi Ubwo rero ubwo gende bagucumbike. Icyo nabwira cyo ni kimwe, ntabwo mbona ahantu ngangika, n'ubundi abimenyereye shahu, menyereye kugangika n'ubundi umugore wanjye. Watuje se ukaba Twabaye umugabo mu amarere. rugo, ukagira ureka kwirirwa wemera ngo emera urwaje wararwishigishiye Ko ruswa. naherekera mbivuga, erega zananyica. Gusa icyo nabwira cyo ni ukuntabariza, mujye munamba hafi, ashobora no kuzajya gutya mu kumubwira. Watuje se ukicaramo ukaba umugabo nyine, ugakora ibyo akubwiye. Erega nta mugabo ni umugabo. Waretse uriya muntu ukitahira mu mahoro. Ese uriya mugabo tuba turi kumwe rero, ndi kumugira inama, nawe afite ikibazo cyo mfite hariya mu Rwanda kuzamukuramo umwuka, ariko se nagira aya masaha ntabwo ibibazo byarushaho kuvuka? Imva, reka nkubwire, ntabwo nagira amasaha n'ubu nangaragaje ubuganzwa nabaye, ariko niba mba inganzwa hatabona bwije, ntabwo nagira mu bwawe icyo gihe. Ese wemeye bikagaragara ariko ukaba ukiriho? Oya ta, icyo nabwira cyo ni kimwe, umugore wanjye ni ingayi, icyo nakora cyose n'ubundi azankuramo umwuka, igihe muzasanga atumbitse kandi ndanyara ku muhanda n'ubundi ndayazi. Reka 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 reka, birangana, ntabwo nasubira mu rugo amasaha nzajya nibura ngera mba inganzwa, nibura hatabona habaye inganzwa ku manywa yanga izuba. Nyamara n'inama nakugiraga wa mugabo we, ushatse yakemera, nashaka gufate nk'imbwa nk'iki rubebe, ariko wemere basi ugende wituze wiyubakire, aho kugira ngo ari kugushuka. Ashobora kwibwira ngo ashobora kuba ari kukubwira ngo nawe ngo arakubitwa ngo agire ute, ngo ni inganzwa, ushobora gusanga ari kugushuka nyamara watuze. Ugiye ko najya munsi y'ibirenge bye akayankubitira rero ndyamye hasi nkacyo. Ni inama nakugira. Yankubita ngaramye nkacyo, nta muntu wanyobora buka, nta muntu wanyobora buka. Ibiganiro ndababwiza, inama zawe nazumvishije, ariko jye birangara mwene Wisenye umuhungu wa papa, nta muntu ushobora kunyobora buka. Turi kujyana iki cyo Urananiye nyine. Acyumve. Ubwo ngubwo nta kundi. Nzaba ariko inganzwa. umenye ngo nturutahemo rwose, kuko nurutaha mu gitondo turashyingura. Nakugiraga ariko ndumva unaniye pe, ariko ugomba kubitekerezaho. Umva soni, nizere ko ibyo nje kumubwira aribyo nawe uri kumubwira. Wenda we yakumva. Ni kwa mugabo. Ndakumva. Iwawe hahiye, bimwe by'iwacu hanze gushya, tukava mu cyaro tukimukira i Kigali, baravuze ngo cishwa hano ujye mu rugo. Ntabwo rero binashoboka. Yabyanze, ntako nagize, nagiye inama mva ku maguru ngera ku mutwe, ariko do yananiye. Wahunze urugo, ariko ni gute umuntu w'umugabo adaharanira icyubahiro cye? Wambaye ingofero, ariko uranze ubaye inganzwa koko. Reba, wambaye ingofero y'abasirikare, ariko ukemera ukarara ubundabunda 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 ubundabunda. Yanze Ubundabunda kuba ubundabunda. inganzwara. Abasirikare bo si abasanzwe, wasanga ari abasirikare bo mu mubiri. Yo, izina ni ryo muntu koko, ndanze mbaye birangara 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 birangara, aho ngeze hose ngo ni birangara, ariko izina riranze rirabaye ryo muntu. N'urugo rwawe rurangaye nk'uko urangaye ubu, ni umutima wawe supaneti. Meze nk'akayungirizo. Neza. Meze nk'akayunguru. Wanyuze Reka tukagenda. nyako noneho. Oya, mugende. Nuko ndi umwana, iyo tuza kuba tunganya imyaka, uriya mugore namushyira ku murongo, nkamushyira ku murongo, nkamushyira ku Nawe murongo. wimwoshye, yatuje akubaka. Icyo nababwira cyo, ibyo mumuje kumbwira nabyumvishije, nimumfashe, umva, mugende. Hanyuma ugiye kwangara. Umeze ndangare nkuko n'ubundi biranga. Ko si undi wakumva twirirwa turi kumwihoma, wajyana ntabwo ari inama twakugiraga ohoha. Nagize gutya ngo Ohoha. unyereke mu ndiba z'ibirenge are. Yakurangara. Ubireke sha, shefu wanjye aza ko twiganirira nibyo nari ndimo hariya, nari kumwe na bariya bavandimwe banjye bari bariho barambwira bati Niba baravukana? Nawe n'abaturanyi. Ye, n'abaturanyi. Bari bari kumbwira ukuntu wari umuntu wari umazemo amafaranga ashaka imyaka iyo Araguhaye? Yaraje kundeba ngo arambuze, yaraje kundeba ngo arambuze, ariko icyo nzi cyo araza kuyashyira kuri telefone ye buriya nimugoroba ashaka kuza kunshaka. Reka tukwiga tujya kure y'ibintu. Naho ubundi ibyo ndi kubwira umugore wawe, nutamuhana n'undi munsi azakomeza ajya kurira agutondagira. Nzemere mpangane nawe. Agutondagira kangana. None se ubu ngubu wowe utambesheje umukubita? Uwanjye urumva ukiva mu miti, ukiva mu miti, ukiva mu miti, ukiva mu miti. We genda hereye ngushaka, nta n'isoni ufite, eh? Umaze iminsi uba hehe? Umaze iminsi uba hehe? Eh? Ese bwana Nsubiza. Birangara. Nsubiza, umaze iminsi uri hehe? Madamu, uretse gato maze mvugane nawe. Bwana Birangara, generali majoro, ukomeza ukomeza umbwire. Ese umugore urarukubita ijoro ryose nuko bigenze? Abagore baragwira, babarira isi, uri kubona, uri kubona. Uri kurira, vuga Uri neza. kubona? Vuga neza ko umugabo ukomeye kubita Ibyo umugore. ibyo nakubwiraga kare. Nta mugabo udakubitwa. Umugabo udakubitwa aba ari imbwa. Umva, wikwirirwa uvuga amagambo menshi, tugende mu rugo. Urambonera mu rugo, urambona, urambona. Ngwino. Umugabo udakubitwa aba ari imbwa. Tugende, Nawe ubundi Ngwino. nta mugabo Tugende. utakubiswe. Urambonera mu rugo. Nawe ubundi ngaru we ngaru, hari igihe Ceceka yewe, ntazagaruka tugende. unsengere. Ceceka tugende. Yo, what's up, my people? Ni Ngaru Ingaro ugaragaje inganzo gari muri bagaragaza mwaba bakaganza bamugayaga, bakamugambanira, bakamugaragaza mu maganga, akabanenga, bakiga, bakazagaruka baje kumugabira. None uyu munsi je kubereka indi YouTube channel wajya usangaho ibikorwa byiza kandi rwose bisobanutse, kuri B Rangara Comedy. Aho ngaho rwose niho hari guca ibikorwa byinshi, nanjye ngiye ndimo kabisa.